ye buringanijwe gusa no kwihangana gukomeye kugira ngo abane neza n'umuryango w'abantu, kugira ngo ahuze ubuzima bwe bwite n'iby'abagabo basaba, ndetse no guhuza kwigomwa byinshi kugira ngo adatesha ubuzima bw'agaciro. Abagore baritanga bikomeye. Urumva ibyo bintu byose biri ku mugore. Sankara yaravuze ngo ntushobora gukora impinduka zifatika udafite ubusazi muri wowe buri ku kigero cyo hejuru, kandi ibintu byose byagiye bigerwaho byagiye biva ku bintu byo gucanganyukisha ubwonko ukabukoresha, abantu bakagufata nk'umusazi ariko wowe uri ku kintu cyawe. Yigeze kuvuga ngo byasabye abasazi b'ejo hashize kugira ngo tubashe gukora neza cyane uyu munsi. Ndashaka kuba umwe muri abo ngabo. Tugomba gutinyuka guhimba ejo hazaza. Hari igihe buriya mu buzima uba ukeneye uko ushekingisha ubwonko bwawe bugakora cyane, washaka bakakwita umusazi, ariko uri guhimba ejo hazaza hawe. Niko bimeze no ku buzima bumeze. Hanyuma Thomas Sankara yaravuze ngo kora ibishoboka byose ibikorwa byawe bijyane n'amagambo cyangwa se biruta amagambo. Kora ibishoboka byose ibikorwa byawe bijyane n'amagambo cyangwa se biruta amagambo. Ariko igihe amagambo yawe yarusi ibikorwa, isi iba yakunaniye. Iri naryo ni rimwe mu majambo mwasigarana mu yavuzwe na Thomas Sankara. Kora ibishoboka byose ibikorwa byawe bijyane n'amagambo cyangwa biruta amagambo. Ariko igihe amagambo yawe yarusi ibikorwa, isi iba yakunaniye. Thomas yaravuze ngo ntuzigere ugira isoni zo kuba umunyafurika, ntuzigere ugira isoni zo kuba umunyarwanda. Yaravuze ngo umuntu utagutunze ntacyo ashobora kugusaba. Ubwo se waza umubaza iki ubundi? Kutamutunze, umuntu utagutunze akubuza ibyishimo gute? Patro utakuzamura ababazwa n'ubuzima ubamo gute? Umuntu udafite ikintu avuze ku buzima bwawe ababazwa n'ubuzima ubayemo bwawe gute? Umuntu utagutunze ntacyo ashobora kugusaba. Waza umubaza iki koko? Sankara waza umubaza iki? Thomas Sankara yaravuze ngo ubusumbane bushobora gukurwaho gusa hashyizweho umuryango mushya, aho abagabo n'abagore bazagira uburenganzira bungana. Ibi ngibi mu Rwanda barabishoboye. Yaravuze ngo ndifuza ko ngo abantu bazanyibukira kuba narabayeho ubuzima bwafashije ikiremwa muntu, buri wese nibyo yakifuje. Arongera avuga ngo ikintu cyose ubasha gutekereza gishobora kubaho. Buriya nta gitekerezo cy'amayobera kibaho. Burya biriya byose wita amayobera bishobora kubaho. Gipfa kuba wagitekereje. Ikintu cyose ushobora kwimagina gishobora kubaho. Upfa kuba wagitekereje gusa. Yigeze no kuvuga ngo Che Guevara yatwigishije ko dushobora gutinyuka kwigirira icyizere muri twe no kwiringira ubushobozi bwacu. Sankara yaravuze ngo umusirikare wese udafite ubumenyi kuri politiki akwiye kubihanirwa kuko ni icyaha. Yaranavuze ngo mu gihe abaharanira impinduramatwara nk'abantu ku giti cyabo bashobora kwicwa, ariko ntushobora kwica ibitekerezo byabo. Yaravuze ngo abanzi b'abantu ni abakomeza kuba injiji. Buriya udashaka kumenya ugashaka kwigumira mu bumenyi bwawe busanzwe, uba uri umwanzi w'abantu. Umwanzi w'umuntu ni wa wundi udashaka kwiga ibintu bishyashya, ntushaka kugendana n'abandi. Abantu bose bari kwiga ibintu bishya ariko wowe ushaka kuguma hahandi hawe. Uba uri umwanzi w'abantu kuko utuma badatera imbere, utuma batagera imbere, ni wowe ubadindiza. Mu magambo yose Sankara yavuze nasoreza kuri iri ngiri. Yaravuze ngo iyo abantu bahagurutse gukandamizwa bihinda umushyitsi. Nibyo ndimo nababwira ngo iyo uri nyakamwe isi irakubona, isi irabogama iyo uri nyakamwe, ariko iyo muri kumwe murayivunjira. Iyo abantu bahagurutse gukandamizwa bihinda umushyitsi. Iyo mufatanyije ubukene buhinda umushyitsi.